Yes, reka nongere gushimire kandi guhikaze. Iyi ni Kigali News ni ya YouTube channel ya mbere kugeza amakuru abari kugenda vugwa mu mpande zisi zigiye zitandukanye. Dukomeje rero muri ya gahunda Kigali News yiyemeje yo kugenda bagezaho amakuru bitewe n'ibitekerezo by'abakunzi bayo. Kuri ubu ngubu rero ni nyuma y'iminsi mike twakira igitekerezo cya bamwe mu badukurikira badusaba ko twazababwira ku rukundo rwa Sano Olivier ndetse na Cadette ko ruhagaze ubu ngubu. Tukababwira byinshi ku rukundo rwabo uko rwaje kugenda ndetse tukababwira n'uko ubu ngubu bimeze. Rero ubusabe bwa benshi nicyo tugomba gukora. Iyi ni Kigali News, nta handi uzasanga ibitekerezo by'abakunzi bikurikizwa uretse hano kuri Kigali News. Niba ari ubwa mbere dukurikiye rero kura subscribe bityo dukomeze tugende tubanda gatanu kuri gatanu. Rero nyuma yuko abadukurikira badusabye ko twababwira uko urukundo rwa Cadette ndetse na Sano ruhagaze nyuma y'igihe kinini hajemo ibi bibazo dore ko ubu bibazo byabo byaje mu mwaka wa 2019. Twabateguriye rero byinshi tugiye kubabwira, tubabwira uko kuri ubu ngubu basigaye babanye nyuma y'amagambo menshi yagiye avugwa nyuma y'amakimbirane ndetse na za kido byazaje mu rukundo rwabo. Ikaze rero mu buryo burambuye. Rurashonga rero wa mugani w'umuhanzi Kitoko Bibarwa. Imyaka itatu yari ishize umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Sano Olivier yunze ubumwe n'umukobwa warubarizwaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Uwera Carine, yamenyekanye rero ku izina rya Cadette, ndetse abantu benshi bakaba baragiye bagaruka ku inkuru mu buryo bugiye bitandukanye, mu buryo bwagiye butuma abantu benshi batekereza byinshi ndetse bakagenda bagaruka no ku rukundo, urukundo ko rwabo rwaje kugenda aruzamo ibibazo. Rero kuri ubu ngubu ni nyuma y'imyaka igera ku myaka ibiri urukundo rw'aba bombi rwari rumaze rwarahagaze cyangwa se nyuma y'ibibazo bagiye bagirana. Amakuru rero yagiye hanze yahamyaga ko umuhanzi Sano Olivier mu myaka itatu yari amaranye n'Uwera Carine uzwi ku izina rya Cadette, byibuze uyu mukobwa yari amaze gutanga arenga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda kuri uyu musore, harimo nk'ikibanza yaguze nyuma y'uko uyu musore akundanye n'uyu mukobwa. Akaba rero byaravugwaga ko aya mafaranga yaguzwe kino kibanza ari amafaranga Cadette yoherereje uyu musore San, ndetse nyuma rero uyu musore akaba yaraje kukigurisha amafaranga agera kuri miliyoni 8. Rero uyu mukobwa yavugaga ko yahaye imodoka ifite agaciro ka miliyoni 16 uyu musore, ndetse byanavugwaga ko amafaranga hafi miliyoni 10 uyu mukobwa yahaye Sano ngo ayabike bazayakoresha ubukwe nayo yajya mutwaye. Gusa rero ntabwo tugiye hano duhamye ko mu by'ukuri uyu mukobwa yahaye uyu musore aya mafaranga, cyangwa ko duhamye ko Sano yari amafaranga y'uyu mukobwa. Gusa n'ibyavugwaga, iyi ni Kigali yo niyo zigenda kugezaho amakuru meza, amakuru adaharabika, amakuru aba ari kugenda vuba. Rero ibi ni byatangajwe icyo gihe. Nyuma rero iyo kuva gusezerana mu murenge nyuma y'amezi atatu gusa hagiye inkuru hanze bivugwa ko uyu mukobwa ndetse n'uyu musore batandukanye. Nibwo rero umwuka mubi watangiye gututumba hagati y'aba bombi baniteguraga kurushinga muri uyu mwaka wa 2019. Nyuma rero umuhungu yagarutse avuga ko wari umugore we batandukanye. Uburyo rero bw'urukundo rw'aba bombi barwerekaniraga ku mbuga nkoranyambaga no mu mitima rero y'abantu bagiye batandukanye icyo gihe bagiye bamenya urukundo rwabo mbere y'uko aba bombi baza gushwana. Rero imyaka itatu bari bamaranye bashyizeho akadomo mu rukundo rwabo. Hari mu ijoro rero ryo ku wa gatanu nibwo, cyangwa se hari ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa Kanama umwaka wa 2019, nibwo aba bombi urukundo rwabo barushyizeho akadomo ndetse batangira no kuvugwa cyane mu Rwanda. Ni inkuru yavuzwe cyane muri uyu mwaka wa 2019.
rero mu mwaka wa 2019 nibwo inkuru y'uyu muhanzi Sano Olivier wari warasezeranye na Uwera Carine uzwi ku izina rya Cadette mu murenge ndetse baremeranyije no kubana nkuko muri kugenda mubibona ku mashusho murabona ko yari yaranamwambitse impeta gusa rero ku munota wa nyuma ubukwe bwaje gupfa nyuma yuko Sano abwiye Cadette ko adashobora kumushaka uyu muhanzi yaje kwemeza ko ubwo Cadette aheruka mu Rwanda bahuye nibyo rero tugiye kugarukaho turebe uko guhura kwabo uko byagenze nubwo rero ubukwe bwaba bombi bwapfuye uyu mukobwa yatangaje ko yahemukiwe cyane kuko uyu musore yamuriye amafaranga ye akamwizeza kuzamurongora bikaza kurangira bidakunze nyuma rero y'ibi byose mu mpera z'umwaka wa 2019 Cadette wari usanzwe uba hanze y'u Rwanda yaje mu Rwanda ndetse akaba yaranahuye n'uyu musore Sano mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru dukesha inkuru yavuze ko ubwo uyu mukobwa yari ari mu Rwanda babonanye ndetse nubwo batahuriraga ahantu gusa bahuriraga ahantu barimo gusaba serivisi uyu Sano yagize ati hari ahantu twacyaga duhurira turimo twaka serivisi z'ibyo tuba dukeneye gukora nyine kugira ngo turangize ibyo tugomba gukora nta kintu twigeze tuganira naba nkubike yakomeje kandi avuga ko amafaranga miliyoni 45 bivugwa ko yariye Cadette ntaya ahubwo ari ikinyoma cyambaye ubusa ibi rero nibyo Sano yatangaje aho yakomeza agira ati ntabwo ndi umutinganyi ntabwo ndi umupfubuzi nta nubwo numva ukuntu umuntu yaba umupfubuzi n'umupedi cyarimwe ntabwo ndi umujura pe sinzanabawe nta modoka ye nariye nta kibanza cye nagurishije ndetse nta nubwo ndi umuntu mubi ibibyo kubamvuzeho nukumpararibika nibyo nakubwira buri wese ashobora kuvugwa ibyo ashaka miliyoni 45 ntazo niyo waza kuri konti yanjye ntazo wasangaho ibi ni ibinyoma ibi rero nibyo Sano yatangaje ubwo yabazwaga kwaya amafaranga ubwo yabazwaga kubijyanye n'amafaranga y'uyu mukobwa byakekwaga ko yariye Sano akomeza avuga ko yababajwe nuko umukobwa yahise ajya mu itangazamakuru atabanje kumubaza ngo bicare babiganireho basasa inzobe ndetse n'ibintu byabo babikemure bitabaye birebire Carine rero na Olivier bakabaye bari bamaze imyaka igera kuri ibiri babana iyo gahunda y'ubukwe bwabo iza gukomeza y'urukundo rwabo rutaza kuzamo kidobya ni ibintu rero byakomeje kugenda bivugwa mu itangazamakuru cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse abantu benshi bakagenda bakuramo isomo rikomeye aho abantu benshi cyane cyane aba diaspora bagiye bavuga ko abenshi bagiye bahemukirwa n'abasore bitewe n'uko baboherezaga amafaranga ugasanga umusore abeshya umukobwa bikarangira urukundo amwijije amubeshye cyangwa se bikarangira ruhagaze rero ni inkuru yagiye ivugwa cyane mu mwaka wa 2019 ni ibintu byakomeje kugenda bigarukwaho mu buryo bugiye butandukanye ndetse uyu Cadette nawe ya mu kiganiro yagiye atangaza yagiye avuga ko icyambere ari urukundo yagiye avuga ko urukundo ari rwo rwibanze ibindi byose ari imigereka ndetse abantu benshi bakomeje kugenda bihanganisha uyu mukobwa bavugwa ko cyangwa bavuga ko ibyamu bayeho bibabaje ndetse ari n'isomo ku bandi bakobwa cyane cyane ababa hanze y'igihugu ko bagomba kwitondera abasore baba mu Rwanda mbere y'uko bagira gahunda z'urukundo bajyamo cyangwa bagira amafaranga babahereza amakuru hari rero nuko kugeza ubu ngubu urukundo rwa Sano ndetse na Cadette kuri ubu ngubu rwahagaze burundu ndetse ibyabo ndetse n'imishinga yabo yose yabahuzaga yahagaze amakuru rero yanda hari nuko kuri ubu ngubu Cadette yamaze kwibaruka ndetse ameze neza nyuma y'ibikomere bikomeye yatewe n'uyu musore Sano nubwo tutashinja cyangwa se dushinjure uyu Sano gusa amakuru ahari nayo ngayo tubagejejeho iyi ni Kigali Real News ni ya YouTube channel ya mbere ikugezaho amakuru y'imyidagaduro amakuru abashyushye ndetse n'andi abari kugenda avugwa mu mpande zisi zigiye zitandukanye niba ari ubwa mbere dukurikiye rero kora subscribe bityo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News zigenda kugezaho mu rwego rwo kugufasha gukomeza kuryoherwa n'ibihe urimo bitandukanye mu rwego rwo kugufasha gukomeza kumererwa neza ndagushimira cyane rero Imana iha umugisha ibikorwa byose werekejeho amaboko Imana ikomeze ibane nawe iyi ni Kigali Real News mukomeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane.